Nabura kumubwira neza. Wari gantu tutari guhuza no kuri kwa mugura cyare. Katunje dukaza kureba X Large unareba Olive TV show twizera ku ibintu ndisaba cyane nko bisanzwe kuri episode anyuma episode yo munsi ni yingiye urukobona turi kumwe na Olivia mwenyewe tukaba turi kumwe na Yakamwana ndetse na Nzovuste mwenyewe kabisa na Vava wanzi zina Dorimbogo ngo kuko atari zina rye ngo ni zina bari jindirimbo yahimbye hanyuma byose ni sawa cyane nizere ko ibintu ni sawa cyane nkuko tusanzwe tuganira abantu baturi hano mu rwego rwa entertainment kuko maze kubimenya ko kugira ngo bino bitangire ari fwaya nzovu karame tangira kino kiganiro dukora introduction ko bikomeye ntayikaze abakurikirana X-Large na Olivia TV show guturuka aho muri America. Olivia TV show guturuka bifatanye byose cyarimo. Olivia TV show guturuka muri Leta Zunze Ubumwe za America akaba ari hano Kigali ni umuntu udukunda cyane ndabwira abamukurikira ko nkuko arimo kutureba imbere ya kamera no kubifuriza ibyiza byose abakurikira Olivia TV show. All right. Reka nguikaze Olivia, umeze neza? Iyo ndi sawa. Nakubona kuri makeup aho ngaho ibintu bidanje cyane. Hano wabakanze wabuze ni makeup kutoka America. Cyambaye inkweto nziza kure mata. Atandukanye n'abahirimbiri b'i Kigali. Ariko cyagaho reka ko nasi kabi. Ariko ni se. Ubari ari kuba nabahirimbi we barakaye ari babaye ngo guki urumva ari gucinya babaye muhirimbi ku giti cyawe se abahirimbi nako nitabisa ku giti cyanjye se gushyira mu bwinshi wowe nyenera kubwira ibanze control mind ya yena ngo ngomba gukontrola umuse wanjye oya ngo mu diaspora abantu b'i Kigali ubagize abahirimbi rega arabaruta ese banzura bimwe tuyambaye ni yawe uri ku giciro kibi ni ya vava oya ni yanjye wari ni wowe toka pare afari kwambiye batu ya Kigali ngo nabahirimbi kweru bonye mu diaspora kamba ani mukanye mukanye avuze ko ari inshuti yawe inwe tigura ngasi ndasuza bawo ni kwa mu Rwanda byumwari ko Olivia wo kwa muramira ngenda suhuza no wo bita Olivia ndamusuhuza Olivia wae uyu nguyu uramusuhuza eh kandi ndi no kumusuhuza urara mukanya ibicuro harimo ubushize Valentina ne wakinye ingoro cyane ariko uyu munsi nzovu ndabona ariko reka tuvugisha ukuri reka di oya duha gacinwe tumwambaye iya wigura ngaye ndasezeraza wowe ukawazirebera wowe ngo wirya Iya kigranga bisabwe gute wange na kibazo namushimira imbere y'Imana All right nuko yakamwana umeze fresh ni usafi ngo warwara buri ushize ko twagushaje yewe nari maze iminsi muri shuri y'umusanze imusanze se namuntu wakubise noneho oya namuntu wakubise noneho nagarutse ndi mu Aguyeze bagufunga. Olivia, tubwire yakora mubonye noneho. Ubushize waravuze ati yakana mubuze. Yaka nyine abantu baramukunda. Wabonye no muri comment ukuntu bavuze. Kuri X-Large. Mutari sanga ariko habaye aka byari kubasaba cyane. Yaka abantu benshi baramukunda. Mwese urize uri mu diaspora. Ya diaspora. Mu mwese. Chicago. Nanyi mbakasa. I'm from America, Kansas City. Ethan Zovu, we're a state that is from America. Chicago. Ni yakaguye kuvuga nako yiko Kansas ari ngo oya ngo hari inzu ya ka ngo inzu yanditse izina ya ka ni inzu bamuteganyirije umunsi
nuko yenda twari gukya tukamuroga ese iranze abwo ntizasa amuroza mufite ibiro zo kwagora se ekwaza kura mu Kansas mwirindi state tanurwe district kabwo kanumbe da tu hari agasuko babahita mu kinde oya reka tubwire indi state Kansas nyine aho kasufa Kansas oya Kansas Hari na leta z'umwe z'abasoviyeti hari iyo kayitse nayo irahari ariko buriya nuze ruze nzovu nabo afite bene wabo bari muri diaspora babwira abantu mukonyo kwa mamacu ari Naruveshi ariko ntabwo ari Naruveshi rero kwa bandi basi Naruveshi ese baba wowe nta muntu ufite hanze umva benshi cyane baba bango marawizo ari mukanda bange baba mu Bubiligi abandi ngo baba ngo mu Bufaransa yo umve ni benshi tu abandi ngo baba Kanada oya ni muri Afurika ni muri Afurika ariko marawe ngo muri Afurika bavuga ko murawe ariho hantu wa mbere hagira abarozi benshi Ya sauna urabona papa bene wabataro muroze nkawe n'umugabo. Baje cyera turi. Aha. Bararenga na bas. Baba. Baba humanza kuda masha. Baje cyera. Nzakuda mana. Ndawo agera ukamera afisha mama Queen ukabesha ama Sandrina. Nange ngushaka kumbesha. Yaka wamenya makuru ya Sandrina kuno leo yakatiye nzovu. Ya Burundi. Mana ari kunyemeza. Oya ama Sandrina. Eh mama Sandrina yaramukanya yamukuri nzira ku murima ati never kinuzongera ko nzagarukana nawe oya nzovu rwose nabagore bararushye n'umugore wagiye kubyarana na nzovu abana bane koko sindi umugabo se wamuhire imbiri ariko mana we ashobotse ntashobotse gutese barabana bane niwe wabambyaye njewe n'ukuri ku Imana njye n'umukobwa uzagira amahirwe akaba umugore wawe uzaba utombe umugabo mwiza uzi ko ngo nagafuka ko ikintambere njyewe nzabanza gukora niba nashye ni ukunyura kuri bushi yagakunda kugeza yaka ariya ari akiba kwa Asia yaka ikintu inyama zose bamuhaga ikintu cyitwa igufwa ngo ryasigaraga ari igufwa ngo Asia ngo yafataga inyama akaryaho ngo agashyura tubwire ariko iyo story ngo ni ukuvuga ngo Asia kubera ko yari mabusha mabusha nyine yari bose ntabwo yari azi kurya inyama ngo kugufa inyama yose ayimariho nuvuga twamaraga kurya ya za nyama mabusha yari nkajya gukora icyo bita repetition nkazisubira mu myitozo nkazirepeta nkazisubira akazirepeta ubwo se wewe waryaga amagufwa waryaga bamuzana krogate n'uburoso yiborose n'uburoso ariko nzovu natubwire kwanza inyuguti zigize ijambo krogate inyuguti zigize ijambo krogate mu gifaransa krogate nyine ni nyice gutya ko nare ndende kro nage krogate nate ebye ubwo se wibaye krogate Mwabumbuye ari korogate subiramo neza witonze inyuguti yacegutse elendende uga utubashyiraho ga kolo ga te baba wowe inyuguti zigize korogate urazizi ariko shabana abantu bavuka inyamasheke oya abanyenyanza barusha abanyamasheke ubwenge Si. Harimo sisi. Ubundi baba. Reka nkubaze ikibazo. Uragisubiza neza. Njewe Olivia TV show araguha 2020 live. Hano hantu twicaye. Ibyo ndahita mbimutegeka. Ngiye kukubaza ikibazo. Ugisubize neza. Ubundi 2020 urabyemeye. Urahita ubitanga nona. Baba. Karame. Munzu. Munzu abantu bicayemo. Harimo abantu babiri harimo umuntu ufite ubumuga bwo kutumva no kutavuga uramwumva afite ubumuga bwo kutumva no kutavuga noneho undi we afite ubumuga bwo kutabona ntagabona baricaye mu masaha y'isaha moya umuriro uragiye ninde uri bubwire undi ko umuriro wagiye uri bubwire undi ko umuriro wagiye nticyakiragi kiramukoraho kijye kimubwira oya ntatabona Kiragi ni cyumva ariko kirabona. Yes, ariko. Imumye nayo ntibona ngo menye ko umuriro wagiye. Ariko nugende kiragi kiri bubibone. None kiragi kiri bukore ku mpumyi. Ku mpumyi? Hey.
Nyuma nyine ninduri nakubaje ninduri bupiri uri kubona kumuri rugiye arabibona yes ariko nagavuga nagavuga ariko aracha marenga aracha gute kumuri tabona aracha marenga bibwira impumye gute kandi tabona yaramukoraho anyuma aramukoraho ajya mukoresha kuri kagandi gacana urabubwira gute kandi muriro wabuze ni mukizima yose akwikoza yose akwibona ikibazo ni rutongo kibona kumuriro wagiye kibona kwari mu kizimu kikaza guca marenga ku mpumyi kiracha marenga uragiye kugera gikiracha iwacu kasha ya baba sije ko twibagirwa hano cyose ndumvikira ikibazo neza umuntu ni babiri umwe nabwo abona undi ntiyumva undi niyumva nanavuga umuriro uraciye wa wundi nyine utabona wabambe undi utumva aramenya ko umuriro waciye ariko yagumye hagwira menya ko wagenje neze ninde uri bubwira undi nyine ko n'ikiraki gute sasa kiraza guca amasiri ere kamasiri yaki umuntu ubona kiraza guca amasiri kibwire cya wa wundi ko umuriro wagenje kibwire impumyi kuri bose yakirwanaho bose bose baraziya nuko wa wundi atabona ariko aramubwira ko umuriro wagenje nzovura byemera simbye nanga bibok bibu base bibu bakutse okay reka ngubaze ikindi icyo cyo ubu ngubu kigiki cyo kije kuba niko biramera kikireba amadorari 15 kandi nze nubwo kitabona ariko kiraza no gutanga telefone bagurundi ababona bagurundi undi bute baba umuntu eh utavuga nanumve ufite umuga bwo kutavuga no kumva agiye kuri butike urumva wibuke neza nakavuga nanuga yumva agiye kuri butike agiye kugura uburoso bw'amenyo na Colgate abwiye uwo muri butike amukiriye amarenga nyine amweresa uburoso gutya ku brosa nyiri butike abimenye arangije kuziki aramwereye ndashaka ngo bazise bazo kigira kiti ufite ubumuga bwo kutabona we nayaye marenga yakoresha kugira ngo nawe ahabwe uburoso nawe agiye kubugura ufite ubumuga bwo kutabona abavuga agenda honda gakoni akagera kuri botique yagera akavuga ngo ni mumpe uburoso na korogati by'ubururu by'ubururu abaruzi ariko abafite ubwenge bwo kumenya icyo ashaka n'ugatabona ubwo rero Olivia nagera muri Amerika ibyo bihumbi 10 azabikohereza kuri icyo kingibazo cyo uragisubira akoze cyane nagize ngo yabizanye ariko se yakawe n'ikibazo cy'amatsi ko ufite challenging abazo umuntu wano njenge kubaza njye kubaza ikibazo nagira umuntu umbwira kupongere mu kinyarwa akoma gacinza uragisobanuye kuponga aragisobanuye kupongere yitwa mu kinyarwa kinyarwanda ntago mbisi n'agacinzara No, sasa tya bazinzara nyine. Nakomagacinzara. Arya kwa urifu. Arabisobanuye, arabisobanuye. Ndagari utuzogera tubuko tubaza utchallenge tubaza abantu. Hanyuma Olivia, bimeze gute ahandi ubu ngo muri Amerika urahakumbuye? Ari za kwano. Eh. Ako muri Amerika mujye muri bishumba n'amateke. Nimyombati se bayo nibihaza. Sonde. Kwari urangwe ngo isonde ngo nabigipfa. Ngo ni dollari za. Ari ariko nabwo byo byose nyina. Yena habiriye na habira. Ubwo se nabo barenga bakengera ngo umuvuge. Ngo nyina nibyo biba byo kurushije. Eh. Ubwo ni shinge nize bayo. Ese nako mfite amatsiko ku bintu byo muri Amerika mwana mugo. Nazashinge bahira bakengera mu muvure ntazi. Uziko muri Amerika ngo urara ni nkweto vuba. Kubera na hantu bo waburiye n'icyondo. Aha. None se Olivia ko furese nkweto mu buriri muri leta zumwe za Amerika habaye abantu bagufiya cyangwa barebare gusa bagufiya abatariyane se se bagufi benshi aho ahubwo hano ku cyane Kigali ko tugira indaya zitega ku muhanda muri Amerika nawo zira abere ama state yose ari se mubaze ngo babaye ariko ngo umugore agezwe abahenze nyine muri Amerika umugore umwana nimbwa abo ni abantu udashobora kuba wakoraho imbwa se mari iki muri Amerika ijya guhaha njya mpana zijya guhaha ifata n'ibisambo muri Amerika cyangwa umugore cyangwa umwana zijya guhaha umugore arakomeye umugore akomeye n'umwana wone uko akonzo bagezeyo iturira heze cyane waba umugore sugezeyo cyangwa ibi wowe kivuga ibintu bibi ibyo amaturo n'ibyo abayibereye amanzo kuzamanya n'ese umucanga barawugana
Ariko yakawe afite cyiza ariko akavuga ati aheza ni mu rugo aheza naho aheza naho ari Kigali inyamasheke aheza ni hehe umva ngiyewe hambere aheza kuko hari icyo ndi kuhabona Kigali ubu ni Kigali ntacyo mabona baba sigaye inyamasheke ushaka itararagarutse yes wewe usije wundi kwa nagiye kwa gatatu nkarara yo kwa kane nkirirwa yo sinazamutse sho kwa gatano YouTube channel ihari mbere twakwa nta bigano bajyaga bahemba umuntu dusigaye duhemba
Ese cyatwabonaga ikibuno. Nyine nabantu ndi kubwira nyine abantu. Cyera nta kintu mwabonaga rane mu Nyarwanda. Ngo sine mu Nyarwanda ngo twakuye mu. Bavuga se baduye ikibuno. Bamwe mutuzi. Oya ariko nzuko arakuntu bavuga ngo uyu yabanjirije abandi. Vava si yaje ubusamaze kunguri kuguringa senkane safite ihene neza. Nasa ni nimba yarafuye bari yamasheke bamupfunyike ibiro z'ibyaso. Ndabwo tukaba tutaroga. Baba ya bya bitubye bishabanya. Yamasheke zikuru baroga. Ngo bahobeye ngo nibite no kubeka. Ariko riva. Wende ubunako wakwicara abantu bantu bose ukabemerera inka. Aranga. Inka. Inka nubwo batazi bari. 350 cyane. Nasa inka nikambabwiye n'ukuri kw'Imana. Aho kugira ngo duhe inka yado amafaranga inga tuza ikigari ubwa tuza buvana he ushaka uje gusanga na mama kuyindi none se nabo uri ku buse waya yakamwana na papa bakunda inyama ntibayirya oya nako twazirya nawe umugore wa mama mama wabana nako twazirya ubwire kuri mu kiganda ariko nuko ajye witaho haro haro eh Baba itwa asuru kwita mu biganda eh ubwo twakomezaga uzovu wewe aho kugyanga guhinga azama amafaranga ubwo se iba ibaze yakamwana aracumbitse bava aracumbitse nzava aracumbitse bareko ngoraho nyishye nuwabahimbwa munacumbitse nimwabona buri umuntu atunga imbwa acirira imbwa afite igipangu cyo kubamo Olivia arabaha inka hani Kigali iryo ubwatsi muvanye hehe nzovu geto ubamo ko tutabubona okay ubwo kambaze yaka geto ubamo igira toilet mu nzu Yongwa na isa tuta jya muri America wala. Na toilet mu. Zobu we etuba mu gira toilet mu. Kewe. Shanje geja. Iyo toilet ndona itinya. Yego cyangwa we. Oya. Oya. Baba wo toilet uba mu gira toilet. Ziba ha. Yako izuba mu gira toilet mu. Toilet rwose. Ziba ha. Mwese ni kuwa ngo Oliva muje mu rwaza rero. Ariko ziri hafi. Yamas. Izo vuba utekereza ko turi muri metero wa 300. Ubitekereza ko ubana na toilet mu. Ejo bundi nagiye. Yego ko mbitekereza. Buri ubana na toilet mu nzu ntugire isuku. Haba hari umuntu kumeze nabi. Uzi toilet zo mu nzu yamasi yabuze. Yego we. Nago muzi kwa cyako mwabazikoresha. Oya. Yamazi yabuze mwakoresha izo wawe. Ubu iyo ugiye kwaguterura ibase bava se ababwiye ngo toilet si wabo ukuntu ziba zinyiza niza zinzi ibiti zibiti ariko nyine zikoze neza duhonye turi wa nuruge gahomye ka umesheje ibyondo karepfi yo mu rutoke baraharuye akayira akajya ukagenda ninjoro muritse cyangwa mwitumaga mu rutoke kera kuko ari amasirantoki yabaga ifumbire kera aho mugura papier jenique mukazijyanayo bakoresha ibyatsi kwahira ibyatsi akira babyita ngo iki babyita ngo iki ibipapuro by'amafaranga babyita ibiziranye amafaranga bakayakura muraba mufashe amagambo yose ko agira ngo bavuke muri amerika wagize amahirwe ujya waza wavuga kandi ko abantu muri afurika badakoresha papiye mureke gutuma mu murashaka kuba muri afurika ntabwo ari bose hari abazikoresha cyane n'abatazikoresha ni ngombwa nzuva ikintu cya mbere numvise kuri nzovu yanga kujya mu nzu ifite toilet mu nzu kuba yuko iyo toilet utayigira isuku igira impumuro kwirirwa mu rugo wibayemo se inzu irimo toilet ngiye nakoze akazi ko mu rugo nakoze ahantu yari no kwarayiye yaka ntago njya ngo abantu bihanagura neza pe ngiye kuri mu gasiporo kuva hagiye muri Amerika wa mbere ariko bugerejwe no kwa nakuzaniye wenda waya wenda waya baragabanya baragabanya bura kumubwira ngo wari gahantu tutari guhusa no kuri kwa mbere Olive star nako bivuze ngo toy rubesha urumwe nange uravuga kire kare uske bibi bita ibintu bitazi kandi ntago muzi guha dusobanure guhakwa ni ishinga ni iki guhakwa ishinga ishinga ni iki ubuntu ishinga
gutondagura inshinga verbe are verbe entre verbe ngo je suis tu es oya ndakoze uhakwa ni inshinga ni inshinga ni inshinga tugire rero dusobanura inshinga ni iki ni inshinga guhakwa aho ntago nabisobanura baza yakawize muri Kongo ngaho dusobanure guhakwa no gukora iki guhakwa no guca bugufiya ubundi kera ibyo bitaga guhakwa umuntu yajyaga gupagasa akaragira inka nta gihembo agahakwa agakuka akagira ati none nyuma bakazamugenera igihembo ariko akenshi bamuhaga nk'iki gukuka sasa ni iki gukukira inka naho inka zabaga ziri za ariyo byita gukira oya mureke abisobanure gukuka nyine ni amase n'ibyatsi nka ziba zarayuka ukabikuka amase aba yaguye amase nako bavuga ko inka yane ese bavuga ngo bavuga ngo ya kuzi yani hani umuntu inka yane ese bakita ngo kiwe ngo nimba ya yataye amase ubu ngo yisha ibishatsi yatoragura oya ariko kera twebwe ku gihe cyacu cya kera amase buri atwara yacanaga twagendaga nko mu ishyamba amase yagiragaho usibye ko inka z'iki gihe ntabwo inka z'iki gihe zisigaye zita amase asa nka yoroshye wagira ngo ni isombe noneho nta bwatsi zikirya ni kwirwa mu kiraro no kera inka yataga amase akazagira kuma babyitaga ibisheshe twebwe tukagenda tukabitoragura umuntu akaba yabitekeye ukaza kuyicanira inka rero cyangwa waba ugiye guhakura wajya guhakura ubuki ibyo warayafataga ukayacana umwotsi w'amase w'ibisheshe ukagenda ukagana ku myenge y'inzuki ugahakura ku myenge y'inzuki umutiba ngo ku myenge y'inzuki bavuga ku mutiba umuntu wa kera ubu ngubu ari ubusuri inararibonye hari ikintu utarabona ubu ngubu cyane ibyinshi narabibonye hari ikintu na kimwe wari utarabona byose narabibonye nose wari wabona inzoka icumbagira se yacumbagira ite itagira amakuru warayibonye se nyine nayo nyine irihira iki kibyo kimara iyo bayitemye iyo bayitemye bakayikomeretsa se ntuzi ko wayigomoye umutwe sigapfa kuko iyo uyishyu babarirya ubu nkanjye ndamutse nyinshi ubu sinzi nabukira ubu rero nabukira kurahira izina ry'imana mu binyoma naratutse olivia imana yitwa olivia ni umugore wanjye uramwumva ko yageze muri Chicago umugore wawe rukwiza ikipe yitwa Chicago Bulls urayizi yaka wowe ibintu bya mbere ukora bikurikirana cyane Chicago Bulls urayizi buru Chicago Bulls ni nkaho undi wese ngo hari ikipe bita buru urumogi niko barwita ngo hari ikipe abigizwe n'abakecuru ni ibiburi ma ni utuburi nuko so rero Olivia yavuye muri Amerika arabakunda cyane by the way tunabwira abantu bari kureba X-Large hari igihe muzabona ibintu ndabareba Olivia TV show hari igihe muzabona ibintu mukabifata nk'ibintu bisanzwe cyangwa se ibyo mablage kandi biri serie hari abantu babonye bakomentinga kuri video ya Kanyombya yagize ibyago inzu ye yari kwiyubakira umuyaga uraza ukuraho amabati nagira ngo ni ugutwira ibyo bintu niko kuri Kanyombya ahantu yari ari kubaka ahantu bita igahombo ko njye mu ihantu bita ikarembure hafi yaho uretse ko inzu nari narayigeraho ariko ayo makuru nari nyafite rero abantu benshi batekereza ko ari blague ni ukwihangana mukajya mufata ibintu seriye ntibamuvugire oya kubera bagera mukunda abantu b'inaho bakunda gutwira bakerekana ngo ibintu byacitse kandi bitacitse bashaka views rero bajya bagerageza berekana ibintu ubu nimbabwira ko nakoze abakwege bazabyemeka naho ibintu byose mwabwize ngo ni udutwigo rero nige umuntu inzu y'umuntu izashe bakagira ngo nikaga twigo kera naya kaje ubundi merutse kubona avuga ngo bamumenaguye imbavu ngo zabaye uburere kandi koko yakubiswe yarakubiswe nyine biriya byabayeho ntabwo ari agatwiko ariko nta n'icyo mwama ntacyo baguhaye nana pomade baguhaye by'umwihariko nashimira umuntu utuye muri mene turanye na mabuja mutoni ya se n'ubuntu bananyereje agafanta kabisa god bless you my brother amen haleluya so nuko nguko nzovuye ruka gusenga ryari mperuka gusenga hari umuntu w'inshuti yanjye witabye imana
Bamujyanye mu rusengero no kwa rumuntu wapfuye. Ni kuvuga nta muntu wapfuye na. Nase umuntu wapfuye. Wowe si weruka yo ryari bavasa. Weruka ejo bundi mu bukwe. Nge meruka yo buri munsi mbande. No uyu munsi wapfuye. Mu bagaturika se. Usenga he? Mu badifi. Yakawe weruka mu rusengero. Nge mu rusengero ngo muruka mu rusengero. Kuki budasenga kandi wababwiye Imana. Nge wiyo nabyutse mu gitondo nabanze nyira gisima. Usenga. Usenga gute kuzina ry'Imana data na mwana na Roho Mutagatifu amena dawuri mu ishuri izina rya ryuwe ngo mwagire ushaje kuri munsi uko gikorwa mu ishuri funga ituro ry'Imana n'itabari ishuri ryacu ko natutora abaducumiyeho n'uduterane mu twose aho dukize icyago amena kuzina ry'Imana data na mwana na Roho Mutagatifu amena mana undinde kuri uyu munsi wa none undinde manuka undinde na ba metri nzovu batanu bisindisha Dauri mwijuru izina rya Yehova ingoma ya Gerose cyo shaka gikora munsi nuko gikora mwijuru ifungura tungu dure none to cumu byacu nuko natwe twaducumeho n'utana mu twoshya agutukyago amina manisha byose senge ama YouTube channel yose igisiraje na Olivia TV show imana ikizirinda ntihakagire ubiba ama oya ma YouTube channel barayiba bwo nihanye nangirije abajura ugasanga nka Olivia TV abyutse mu gitondo asanze YouTube channel bayibye abwo ibyo bisa mujye mubifata mu bituza ni Kigali tubibomore tubikubite ko burasoje yego wasengesho ninde mbara magushi karame naho kizera mu badive ariko musenga ariko mukunda gusoma cyane cyane mu byahishuwe ngo niwe watera abantu bwo ubwo nuko so ahasigaye ibintu bikomeza bigenda neza cyane bakomeza bakomeza ama subscribe ama comment ama like n'ama share